tayari cyane tugitaye mu mago. Ben uriyumva ute muri aka kanya? Yumva neza. Umeze nibo? Yes, be careful. Kongs. Abanyamakuru ni benshi. Ni ibintu bishimishije cyane. Niba mu munota webu. Ariko turishimye cyane kandi namwe mwakoze ku twageze kubibahisha ariko my brother. Thank you my brother. Nishiye kubona bro. Yeah, thank you. Nawe kandi. Thank you. Ricky barinjira mu ndumwe gato. Ntabwo yaparitse kure ni communication zitarizo. Ja, Mann. How you doing? Kommen Sie mal. Ben uriyumva ute muri aka kanya? Yumva neza. Umeze nibo? Yes, be careful. Kongs. Abanyamakuru ni benshi. Turaje kugira ngo tugaruke cyane ku makuru ari kuvuga kuri The Ben ndetse n'uwikeza Pamela aka kanya. Icyo nakubwira nuko aka kanya ku isaa 10:30 nibwo bamaze gusohoka muri sare y'umurenge wa Kimihurura bamaze gusezerana imbere y'amategeko. Ni igikorwa cyabaye nkaho cyatunguye abantu benshi kuko nta makuru yarazwi iki gikorwa abantu bari bagiye gukora. Ndagira ngo tugaruke by'umwihariko uburyo iki gikorwa cyateguwe kuko ni igikorwa abantu bamenye kirimo kirarangira kuko n'amavideo amwe namwe agaragaye ubwo The Ben na Pamela bamaze gusohoka mu rukiko. Hari haciyeho amezi agera ku 10 uwo bita The Ben ukeza Pamela bambikanye impeta. Ngira ngo The Ben yapropose bari mu kirwa cya Maldives. Ngira ngo abakurikira Rwanda Trends n'ibitangazamakuru bitandukanye mwakomeje kugenda mubona izi nkuru za Pamela ndetse na The Ben. Bakomeje kugenda bapushingwa n'abafana babo ndetse n'abakundaga iyi couple bavuga ati rwose mugire twereke ibirori dore ko ari cyo kintu cyekiraje inshinga abafana babo bategereje kureba ese aba bantu bazimariya ryari. Ibyo byazamutse aho ubita Meddy yagize gutya agakora ubukwe. Ngira ngo haciyeho umwaka ejo bundi mu kwezi kwa gatanu ku itariki 22 bizihizaga umwaka bamaze babana. Hacamo ukwezi kumwe bahita bizihiza igihe cy'ukwezi umwana maze avutse, dore ko ari igikorwa cyagiye kigaragara ku mbuga nkoranyambaga zabo bombi yaba Meddy ndetse n'ubita Mimi. Ariko aka kanya icyo nakubwira nuko bita The Ben amaze gukonfirma ibintu. Impamvu rero byabaye nk'ibitungura abantu benshi ni ibihe. The Ben amaze iminsi ari mu bikorwa byo gutabara abagenzi be bagize ibyago. Hari Yvonne Buravani watabarutse, akaza na nyina wa Meddy nawe wamaze kwitahira, tukagaruka no kuri Yanga nawe washyinguwe ku munsi w'ejo hashize. Noneho uyu munsi ikintu cyatunguye abantu benshi ni ukumva ngo The Ben ngo yagiye mu murenge agiye gusezerana imbere y'amategeko. Aricyo kintu abantu benshi cyabaye nk'ikibatungura cyane kuko nta muntu ari witeguye ko iki kintu cyaba muri ibi. Ariko
ubundi ibyiza biraba n'ibibi bikaba, ariko ntago twakomeza guhera mu gahinda, tugomba no gukomeza ubuzima bukajya imbere. uwo bita The Ben yagize gutya rwose hano ku murenge wa Kimihurura niho yagize gutya, we na Pamela bajya gusezerana imbere y'amategeko, dore ko ari igikorwa cyitabiriwe n'abastari benshi batandukanye. uwo bita Zizu El Pacino yarahabaye, ngira ngo undi muntu utajya ubura, nongera tutajya ubura umuvandimwe we babana umunsi ku munsi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uwo bita Meddy nawe yarahabaye. Ni igikorwa cyayishimiwe n'abantu batari bakeya, dore ko aka kanya tuvugana ari inkuru ikomeje kugenda icicikana ku mbuga nkoranyambaga, aho uwo bita The Ben na Pamela ari couple ya mbere, nongere mbisubiremo, ni couple ya mbere ikunzwe hano muri iki gihugu cy'u Rwanda. Ari nacyo kintu cyatumye abantu baba excited kubona ibintu nk'ibi ngibi. uwo bita The Ben ntago yari yarigeze avuga ikintu kijyanye no kuba azasezerana na Pamela muri uyu mwaka cyangwa muri uku kwezi. Akigera i Kigali, ndibuka ko yavuze ko ikintu akumbuye cyane azi Kigali, yavuze ko akumbuye mama we akongera his fiance. Nicyo kintu yongeyeho cyonyine. Ubwo yakoraga igitaramo muri BK Arena, abafana nibo bavuze ati Pamela, nawe bigasa naho bimukora ahantu, nawe agatangira kumuririmba. Ngira ngo mwarabibonye muri highlights twabagejejeho z'igitaramo cya The Ben yakoreye muri BK Arena. Byari ibintu bitangaje. Rero na Pamela nawe yakomeje kugenda abona ayo mavideo, yakomeza ya appreciating abantu bakomeje kugenda bamugaragariza urukundo. Ariko ikintu cy'umwihariko nakubwira nuko uwo bita The Ben, uwo bita Meddy ni abantu bagira ibanga guys. Nta muntu n'umwe waruzi ko iki kintu cyabo. Abandi bantu bitabiriwe kino gikorwa ni uwo bita Alex Muyoboke, akaza na David Bayingana, nawe yari yitabiye kino gikorwa. Ariko nanone mbere yuko iyi nkuru ijyanze cyangwa se tumenye ko The Ben yamaze kuba yasezerana Pamela imbere y'amategeko, ndagira ngo tugaruke ko wibuke yuko hari inkuru yakomeje kugenda icicikana bavuga ngo Pamela ngafite ngo ngari undi muntu utuye muri Dubai ushaka kuba yatsindira Pamela. Ariko ikiriho nuko uwo bita The Ben navuga ko noneho yewe ndaza kuba numva za nkuru z'aba bantu niba hari umuntu aza kongera kubigarukaho. Ariko icyo nakubwira nuko The Ben na Pamela ni abantu bafite urukundo rwihariye, rurenze kuba ari urukundo guys, rurenze kuba ari urukundo gute rero. Abantu iyo bageze igihe bemera gukora advertisement cyangwa kwamamaza bari kumwe, byibura ikintu cyari kiriho kizwi nuko yamwambitse impeta amusaba ko yazamubera mama w'abana cyangwa akazamubera umufasha. Nicyo kintu cyari kizwi ko bakoze. Ikindi kintu cyaje kuba cyahindura ibintu nuko baragiye kwamamariza zimwe muri kampani hano mu Rwanda. Nicyo kintu cyahise kigaragaza ko byanga bikunda abantu bafite umushinga muremure cyane. Ariko ntago ikintu cy'umwihariko kigikenewe cyari iki ngiki, kuba yagize gutya agatera intambwe akamwambika impeta, byari byo kandi ibyo byari bikwiye, kuko nta kuntu umwana nk'uyu nguyu wamuheza ku mihanda. The Ben ni umugabo uhagaze rwose, uhagaze bwuma, buri kimwe cyose ari tayari. Pamela nawe nuko ni umwana utamwaye. Kuba yagize gutya akajya mu murenge bakakora buri kimwe, nuko buri kimwe bacyumvikanyeho. Ikindi kintu wamenye nuko bita The Ben aka kanya afite kuba mu gitondo cyo kuri uyu munsi yari yagiye gufata irembo. Nicyo kintu cyabayeho kiza kimenyekana mu bantu, ari nayo mpamvu ahangaha The Ben yafashe umwanzuro wo guhita yinjira mu murenge akaba yasezerana na Pamela mu rwego rw'amategeko. Ahubwo abantu bategereje kumenya by'umwihariko ese wedding ceremony iri ryari. Ari naho abantu benshi n'ubu ngubu batangiye kugenda bibaza niba tubonye bamaze kwemeranya kubana imbere y'amategeko, buri kimwe cyose bacyumvikanyeho, wedding ceremony iri ryari. Uhasanga nayo ari mu minsi mike cyane guys. Yes, ngigo ndi ibintu nk'ibi kabisa biri surprise ku bantu. Urabona ko ubita The Ben na Pamela ni bamwe mu bantu, nongere ngo niyo couple ya mbere itagishidikanywa hano mu gihugu. Iraberanye, ongera turaberanye, niyo ya mbere mu Rwanda
y'abantu batajya bashidikanya. Kandi nagerageje kugenda nsoma amakomantere y'abantu bagiye babona iyigereranyo ryagiye baho ku makouple. Nta couple nigeze mbona iruti iyi ngiyi ya Nettie na The Ben ya Pamela na The Ben. Niyo couple ya mbere mu Rwanda iri favorable kuri buri muntu, abona ko nta numwe bahenze undi. Yes, ndagira ngo mukanya turaza kubaha full video y'uburyo ibintu byose byari bimeze hangaha. Ndagira ngo mumenyeshe yuko ukoze subscribe tuzatubana 5 kuri 5. Ni buri munsi turakwa updatinga. Stay in touch, turakomeza tugende tubana muri buri kimwe cyose.